muri studio dufite umutumirwa mwiza koko mukanya nimwumva ijwi nuko mutareba video ariko reka mwumva ijwi umeze neza Christelle meze neza urakoze cyane ni karibu hano ni murugo murakoze pe ndabona kabisa na umeze neza abanyarwanda badukurikiye Christelle mwabibonye kuri poste zacu ariko ntabwo nabasobanurira byose ibyo akora reka abibwire ababwire uwariwe kugira ngo nawe mumuhikaze mu kiganiro Love and Life Christelle watubwira uriwe yego nitwa Christelle Ishimwe nkaba ndu muganga w'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu cyangwa se clinical psychologist mu ndimi z'amahanga aha mwabyumvise rero mwabyumvise imitekerereze yawe iheruka kwijyana kwa muganga rya imitekerereze yanjye kabisobanza hari hari wakavumbi ikiganiro rero mwakimbije ni Love and Life murumva dutangiye neza turi kumwe n'umumama mwiza hano rwose umeze neza mwamwumvise n'ijwi rimeze neza ntabwo turi bubatindire tugiye kuganira kuri topic iri bu kusanya impande zose aho turi buganire ku buzima ndetse no ku rukundo topic yacu uyu munsi iragira iti ubuzima n'urukundo ugomba kuba uri ufite ubuzima buzira umuze kugira ngo ube mu rukundo ruri ruzima iyo topic rero turaganira ibintu byinshi bitandukanye turaganira n'umutumirwa wacu murabizi iyo dufite umutumirwa buri wa gatandatu ntago tujya kuri topic cyane ahubwo umutumirwa aratuganiriza akatubwira ubuzima akatubwira ibyo akora ibyanyuzemo ndetse na background ye kugira ngo noneho natwe tubabarize ibibazo ariko namwe tukaza kugira umwanya wanyu tubaha ijambo kugira ngo muze kubaza ibibazo mufite ndetse n'inama mushaka kubera ko uyu muntu nyine mwamwumvise n'inzobere mu buzima ndetse ne mitekerereze mitekerereze kabisa uyu munsi turayicagagura no kuyitaho waribeshye groove ngo ntaguzongera gusokoza kuko uzaje burimo urababara zondo ubwonko bwashyushye bwacumbye umwotsi yes Christelle ubu rero twagira ngo tukwinjize mu kiganiro uje no muri mood hano tuba ni mood y'abajene ariko abajene dukuze yego turaba papa mbona rero no gusuhuza umuryango wanjye Grant nawe ndizera ko wa musore na mama we bameze neza umva abana dutandukanye none aka umuryango naho ndabasuhuje ne barimo kutwumva cyane aha Christelle leyo tujye kuganira kugira ngo tugendane dutangira twibwira background yawe ubuzima mbese aho ugeze uyu munsi nimbura mu mama tukiri mfite abana bangahe hanyuma ibyiza by'ibibazo Grant araza kukubaza ibibazo byinshi byanye n'ubuzima uramuzi Grant ko ibyo bintu kabisa ni ibintu bye hanyuma nanjye uko mbona urukundo ruri kumeneka buriye nanjye ndaza kuvuga ku byerekeye urukundo ariko mbere na mbere reka utubwire background yawe utubwire uriwe mbese muri macya kugira ngo abadukurikiye bakumenye yego reka mvuge ngo ndu mama w'abana babiri mfite umugabo umwe mfite amashuri wenda abanza yisumbuye ndetse na kaminuza nayize mu bijyanye n'ubuganga bwo buzima bwo mu mutwe niko navuga cyangwa se clinical psychology yaba muri bachelor ndetse na masters ubu ngubu nkaba ndi gukorera muri kaminuza y'u Rwanda nita ku rubyiruko nishimiye cyane ko muri mu kiganiro cy'urubyiruko I can't wait kuri kuganiriza urubyiruko kubijyanye n'ubuzima n'urukundo nk'uko mwari muri kubivuga urubyiruko rwo gwishoba rudukurikiye rufite n'ibibazo byinshi byitegure hanyuma mu byerekeye aho ukorera ese ubuzima bwo bumeze bito kuko urumva icyo tuba dushaka tuvuge nimba ukorera ibutare tugira uti twebwe ibutare tuba tubona hano bimeze gutya ubuzima bw'urubyiruko bimeze gutya hanyuma turahita twinjira muri wa mwanya nyine nakubwiye ko Grant ari bukubaze ku byerekeye urubyiruko ubwo tuba tugira ngo dusasire ibyo Grant afitemo urabona ko yashyushye urabona ko araturagurika nka popcorns noneho rero ibutare rero aho uba bimeze bite niba utuye cyangwa se usanzwe uri Kigali mba muri Kigali nanakorera muri Kigali ariko urubyiruko nitaho ruri mu ntara zitandukanye kuko kaminuza y'u Rwanda iri mu ntara zose rero nita ku rubyiruko rwo muri kaminuza muri rusange navuga ngo ubuzima bwo muri Kigali bwo n'urubyiruko abo tubana cyane baba bari mu masomo igihe kinini
ndetse n'ubuzima busanzwe navuga ngo bwa buzima babayemo bakiri bato hari giye buza bukabasanga muri kaminuza ugasanga nubwo umwana ari muri kaminuza ariko bya bibazo byo mu rugo birahamusanga ubwo buzima bw'urukundo burahamusanze nubwo ari mu masomo ari kugasanga nimba afite boyfriend girlfriend bashwanye ugasanga ya masomo aramunaniye navuga ngo nubuzima bwose muri rusange bukomatanyije nubwo bari muri kaminuza za y'u Rwanda. Ah, okay. Ubu rero twinjiye muri segment yacu ese nibyo nahantu tuganira Grant akabaza ibibazo cyangwa se nawe ukamusubiza tuganira mbese nk'abantu twicaye nko mu rugo hano ni mu rugo hanyuma ariko tukajya tubazanya kugira ngo n'abanyarwanda bari hanze bibafashe ndetse bagire icyo bunguka Grant. Yeah. Christelle urakoze cyane kuri introduction nziza kandi twishimira nibyo ufasha mu rubyiruko n'akazi kawe ni byiza cyane. Ni ibintu bikenewe cyane mu Banyarwanda ariko usanga tutarabyitabira. Now, ikibazo cya mbere muri Université y'u Rwanda ni ukuvuga ngo wowe abanyeshuri bose bafite ikibazo niwe yabaza kureba. Ntabwo ari abanyeshuri bose ariko abanyeshuri ndeberera hari parti imwe ndeberera y'abanyeshuri abafite ikibazo bose muri abo bana ndeberera navuga ngo barihirwa n'umushinga runaka nibo baza kundeba ariko uretse na nanjye hari nabandi bagiye bari ku makaminuza bita ku buzima bwo mu mutwe nutabonwe nanjye abonwa na babandi bahari voilà. So ubona ko ibintu mwize atari ibintu bikenewe no ku mashuri abanza nayisumbuye ni ibintu bikenewe mu buzima bwose uretse no mu mashuri abanza naha yakabaye ahicaye mbese umuntu wize ibintu by'ubuzima bwo mu mutwe yakabaye yicaye muri buri biro muri buri shuri muri buri kigo icyo ari cyo cyose kuko ni ibintu bikenerwa umunsi ku munsi. Murakoze cyane. So reka rero twinjira no muri nibyo koko jyewe nkunda kuvuga ku buzima cyane nkuko bisobanuye nyine hari abana bahura n'ibibazo baba barahuye nabyo bakiri batoya. So unyemerere jyewe ntangire kuva hagati y'umubyeyi n'abana kivuka hari ahantu niki wabwira ababyeyi n'abana bakagombye kumenya kuko ariyo fatizo ry'ubuzima. Ha Grant urakoze kubaza icyo kibazo ariko ni ikintu gikubiyemo ibintu byinshi ariko wenda reka ngerageze kugenekereza mu magambo make no kuvuga ngo umwana ukiri guhera kivuka ntanubwo navuga kivuka by the way akiri mu nda kugeza agize nk'imyaka 7 hari ibintu yiga hari ibintu bamuha hari ibintu umubyeyi amukorera umunsi ku munsi biriya bintu navuga ngo bigira uruhare runini ku buzima zabaho nyuma y'icyo gihe nimba wa mwana ari wa mwana wahawe ibyiza wabwiwe amagambo meza mama we yabwirwaga neza akiri mu nda wakunzwe wagaragarijwe urukundo witaweho wabawe hafi ntiturebe kuri cya gice cyo kuriha amashuri cyo ku tanga ibyo kurya cyo kwambikwa gusa ahubwo no kwitabwaho kugenerwa umwanya kugenerwa umwanya buriya attention ikintu gikomeye mu buzima bw'umwana abantu batajya bamenya rimwe na rimwe cyangwa se basobanukirwa reka mbivuge gutyo ariko bya bintu umwana ahabwa yabaye iyo bibaye byiza umwana akura neza iyo umwana atahawe bya bintu byiza cyangwa yahawe bibi no kuvuga ngo harimo ibice bibiri hari ukubyimwa wenda wa mwana akabura mama we akabura papa we ntibabe bahari habe namba kubera ko bagiye gushaka ya minervale kubera ko bagiye gushaka bya byo kurya kubera ko ubuzima bugoranye ariko wa mwana ntamubone hari n'ikindi gice cya kabiri wa mwana yabihawe ariko agahabwa ibibi kubera ko yirirwa abwirwa amagambo mabi bakareba muri cya gihe yakoze ikibi gusa akaba ari bwo bamuhanura bamubwiriza bamuba hafi kugira ngo bamuhane ariko cyagiye yakoze ibyiza ntihagire ubibona mbese cyagiye muri hari icyo gice cya kabiri kirimo guhabwa ibibi gusa nibagire ibintu byiza bahabwa ibyo byombi bituma bwa buzima bwe bwa nyuma cyangwa se akuze bumugora ugasanga umwana yarakuze afite imyaka 17 ari muri kaminuza se cyangwa se
ari no mu buzima busanzwe yararangije ariko agahorana intimbi horaho muri societe ugasanga yabaye ikibazo atazi ahantu byakomotse ariko ari kubera ko muri background hari ibintu byinshi yabuze cyangwa se yahawe bitari byiza biri kumugaruka muri iyo myaka bikenewe ko agiye kwivuza nk'ibikomere yatewe ariko muri ya myaka mitoya rero ababyeyi cyangwa se abazaba ababyeyi bari kwitegura kuzabyara ikintu baba bagomba kwitwararika ni iriya myaka mitoya y'abana iriya myaka mitoya y'abana iby'umwana hawe nibyo bimushepinga no cyangwa se bikomeza kumukurikirana no muri bwa buzima zakomeza kubamo kugeza abaye umusaza. Murakoze cyane rwose uduhaye background nziza so nshimye nuko ubwiye n'abandi bavuga ati abazaba ababyeyi kuko iki kiganiro ntago kivuga gusa ku muntu w'umubyeyi kivuga ku bajere kandi bapanga kuzaba ababyeyi. Now ikibazo cya kabe none nari ngiye kukubaza urabona uriya mwana nyine yakuze mu buryo bumwe yahawe ibyiza hari n'undi utarahawe ibyiza nkuko wabisobanuye so ageze none muri cyagihe cy'ubugibi adulthood muri kiriya gihe nkuko warivuze ku myaka 17-18 waduciramo mu magambo makeya ibintu umwana wahawe ibyiza n'utarahawe ibyiza uko baba batandukanye. Yego urakoze cyane Grant wenda ntago nahita binononsora ngo mbivuge byose ariko hari bimenyetso bimwe na bimwe bishobora kuba kuri wa mwana utarahawe ibyiza urumva nimba umwana ageze mu gihe cya adolescence cyangwa cya kindi wavugaga ubugimbi n'ubwangavu agatangira akaba ari bwatangira kwishakashaka kushakisha uwo ari we gushaka kwimenya gushaka kumenya uwo ari we mu byukuri uyu mwana hari ibintu aba yarabuze akiri mutoya wa mwana ugera muri kiriya gihe ariko ugasanga ikigare ahantu kiri nawe kugihunga cyangwa kugerageza kwitekerereza ibintu bimujyana mu nzira nziza atagendeye muri bya bindi ikigare kimushyiraho pressure cyangwa se kivuga kiti iyi nzira niyo ukwiriye kujyamo we ntabashe kwihitiramo ikibi n'ikiza uyu mwana hari ahantu biba byarangirikiye hariya navuga ngo mu myaka yo hasi nimba uyu mwana azamuse agakurana ikintu nakwita nka vide cyangwa kumva ko akeneye kwitabwaho cyane n'abamuri hafi kubera yuko muri we yumva akeneye urwo rukundo ariko ukabona n'urukundo rukabije mu bantu bamuri hafi ibyo bintu hari igihe usanga mu myaka yo hasi ntago yigeza ruhabwa navuga ngo rwuzuye ruzima noneho ugasanga mu gihe akuze ari kurushakira aho atazigera rubonera unfortunately nyine aba bantu bamuri hafi ntago buba navuga ngo bafite akazi ko kujya gukombura ibyo yabuze kera aba bantu bamuri hafi ni babandi wenda bashobora kuba bamuha bya bindi bafite bike ariko bya bindi yakagombye kuba yarakuye ku mubyeyi navuga ngo byari byinshi buriya ababyeyi nibo batanga ibyinshi kurusha abandi bantu bose mu byukuri ntago azabibonera muri baba zanshuti za hafi ntago azabibonera muri wa mukunzi azajya gukundana nawe ariko ntago azabibonerayo rero umuntu ukura afite icyo kintu kimeze nk'icyuho akajya kubishaka kuze usanga nacyo ari ikindi kintu rimwe na rimwe kubera n'icyo cyuho hari igihe agera muri ya myaka kumva akeneye nk'ikintu kishobora kuba cyamufasha guhangana nacyo rimwe na rimwe akaba yakwishora mu biyobyabwenge se akaba yakwishora mu ngeso mbi nko gusambana ndetse wenda n'ibindi bintu bya nakwita ngo coping mechanisms sinzi neza ijambo ry'ikinyarwanda cya uburyo bwo guhangana n'icyo kintu cy'icyuho yifitemo ariko agakoresha uburyo butari bwiza rimwe na rimwe bukaba bwakwangiza ubuzima bwe hari umwe mu bana twaganiriye arambwira ati ukagenda wiyahura
gake gake ariko utazi kuri kwiyahura. Wewe urakoze cyane Christian. Ntago ndi bukubaza ibibazo byinshi ariko urumva ndagenda mbisimbuka imwe na bimwe. Na hari umuntu ushaka kwarimo kutwumva none ahangaha. Arimo kwibaza ati se jyewe mpagaze he? Now hari ibintu bigezwe muri no minsi byo kuvuga ngo jyewe ntago nkeneye you know papa I mean mugabo ndishakira umwana cyangwa se n'umugabo akavuga ati jyewe mwana nzamurera ntakeneye mama we kuri ibyo bintu niki kintu wabivugaho bishobora kugira ingaruka ku mwana kuko ni ibintu byeze cyane yugane nabaje nakubwira ati jyewe mariage kubera ko abantu basigaye babona hari ama divorce menshi barazitinya zisigaye zinahenze kuri bamwe gukora ubukwe bisigaye bihenze akavuga ati genze ishakira umwana n'umuhungu naravuga ati genze ashaka umuntu uzambyarira mbe nifite uyu mwana ariko ntago nshaka tuzabana icyo kintu wakivugaho iki Christian ikintu nakivugaho nuko umwana akenera papa na mama umwana akenera papa na mama kugira ngo agire ubuzima bwiza nimba ivuga gutya wenda abantu bagize unfortunately kugira ibyago bakaba babura ababyeyi umubyeyi akitaba imana ntibanyumve nabi ariko ndashaka kuvuga ko uyu mwana ugiye kuvuka akeneye ababyeyi bombi bari mu buzima bwe bahari nimvuga ko haba ntago ari kuvuga ngo wabyaye wamushyize hariye ahubwo presence kuba uhari akakubona akabona ko nimba hari ibihe byiza muri kugirana yego rero ntago na shimangira ko aba bantu babana mu gihe babona bitari gukunda ariko mu gihe batabanye nibaharanire ko kurera umwana wabo babigira prioritaire no kuvuga ngo bakorere hamwe mu guharanira ubuzima bwiza bw'umwana banahane ingengabihe ibafasha kumuha discipline ikwiye kumuha uwo mwanya donke kuba mu buzima bwe ariko mu buryo babone donke mu buryo batagaragariza umwana ko harimo ikibazo hagati yabo mu byukuri na amahitamo yabo ariko baharanire ko uyu mwana bazanye muri ubu buzima uyu mwana biyemeje kuzana muri ubu buzima baharanire ko agira ubuzima bwiza bw'imitekerereze reka mbivuge gutyo rero mu buryo bwo kubaha kumuha umwanya ndetse no kumuha navuga ngo gukorera hamwe kugira ngo bamuhe discipline ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo uyu mwana azagire ejo heza wenda nkikomojeho hari ikintu ababyeyi bamwe banga gukora bavuga ngo batazateza umwana ibibazo no kuvuga ngo mu gihe babana baba bafitanye amakimbirane ugasanga baranga gutandukana cyangwa se kugira ngo badateze umwana ibibazo ariko ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko ababyeyi bakoze divorce cyangwa batandukanye bakabiganiriza abana bakababa hafi mu gihe bari kubyakira ndetse bakanaharanira gukorera hamwe mu kubarera neza no kubaha umwanya ukwiye nibikwiye nyuma yuko batandukanye abana babo bagira ubuzima bwiza kurenza babandi bakomeje kubana ariko baryana rero navuga ngo wenda icyo ngicyo cyo cy'amahitamo yabo ntago nakivugaho byinshi ariko ikingenzi ni ukureba ko uyu mwana nibura bazanye muri ubu buzima baharanira kugira ubuzima bwiza wenda se nange mbajije kuri ibyo turi kuvugaho uko kuvuga ngo wenda ngo uri muri couple cyangwa se uri mu rugo ariko ngo ukabona bidashoboka ntibishobora kuba bifitanye isano no kuba abantu binjira mu rugo batakoze ibyibanze batiteguye batarebye aho bajya batarebye aho ubuzima bwabo bujya we gusa kubera impamvu runaka yakunze ubwiza bw'umuntu cyangwa se yamutenda cyangwa se yageze gute agahita amushyira mu rugo bya bindi byazamo ibibazo akaba ari byo twita ko biba bitakunze nacyo kirashoboka ariko navuga ngo kubana kw'abantu babiri bisaba akazi mukora mwembi rimwe na rimwe
navuga ngo hari gihe abantu batekereza ko nibagera muri mariage bizahita biba byiza cyane ariko uzasanga ingo nyinshi yo zigeze muri mariage cya bintu bishashagirana birashira none ho hagasigara za kwa gukora kwanyu kwa guharanira ko bigenda neza yego rero hari ibintu bimwe na bimwe bifasha muri mariage ntekereza ko abantu bagiye gukora ubukwe cyangwa abantu bari mu rushako babakwiriye gushaka amakuru yabyo bakanaharanira kubishyira mu buzima bwabo bwa buri munsi mbese ni nko kushinga company ntago washinga company utazaho uzakura iza running iyo company voilà so Didier mwanya uraza kugira ndacyari mu buzima iyo byageze mu rukundo Didier buri aba yamaze amantene n'amaparabolike byose abarimo kuzunguza ahantu hose ko Didier ni umuntu default ni inshuti y'urubyiruko cyane baba bari kumwe nabo akunda kujya muri za comedy cyane hari aba bamubwira ibintu byinshi so kuri jewe cyane ningiye kuvuga noneho twavuze kuri ba bantu bavuga ati ngiye ndishakira umwana ndumva ko ibyo basobanuye bimeze n'abari aba baradivorushije kuvuga yuko niyo haba arabaye divorce ariko nibura bagahatanga oreri y'umwana kuko ubona ko hari abantu benshi giye nagiye mbona ntago birambaho ariko abashuti bangiye badivorushije usanga hagati yabo nta relationship ibihari te ugasanga abana nibo babigizemo uruhare then nanone mama we cyangwa papa yashaka umwana akamuha umukozi akamujyana then yajya no kumugarura akajya kubwira umukozi ingazi so ugasanga umwana nyine buri gihe abafite ibibazo so nk'uwo mwana icyo gihe urumva azakura ameza ate navuga ngo ni ikibazo gikomeye buriya ababyeyi bagiye gutandukana hari ukuntu nabo biba bibaremereye ndabyemera ariko hari ikintu kimwe birengagiza k'umwana muri urwo rugendo bagiranye nawe yarahari uko kuhaba iyo navuga ngo hari ikintu bakora kimeze nk'ikiriyo mu gutandukana buriya ntago bihita byoroha habanza gushaka imbaraga kwishakamo imbaraga zo kugira ngo umuntu abyakire abimenyere uriya mwana ko kazi ubu umubyeyi aba ari gukora nawe niko kazi akora ariko abana ntago ko baba bavuga oya n'umwana ntago abizi ntabyo yumva ntabyo amenya ariko uriya mwana iyo deye cyangwa se icyo kiriyo nawe aragikora noneho akagikora rimwe na rimwe yibaza icyo yakoze kugira ngo ababyeyi be batandukane rero navuga ngo uyu mwana yatagize amahirwe yo kubona umuntu umuba hafi byanze bikunze arashwanyagurika byanze bikunze biramwangiza uburyo akopinga nabyo cyangwa ahangana nabyo buriya biterwa nabonye umuntu muri we aba yifitemo imbaraga zitandukanye n'izondi biterwa n'imbaraga yagize ashobora kugira amahirwe agakubitana wenda n'umuntu kwishura akamwumva akamutega amatwi ashobora kugira amahirwe buriya navuga ngo na amahirwe y'umwana niyo ashobora kumukiza ko bya bintu bishobora kuba byamugiraho ingaruka akaba yakwishora mu biyobyabwenge akaba ubuzima bwe bwakwangirika burundu kubera icyo kintu cyabaye mu buzima bwe urakoze cyane Christian ikibazo cya nyuma noneho kugira ngo wenda dufate umwanya turuhukeho gatoya urabona umuryango nyarwanda bitewe n'amateka yacu imiryango ubona ko harimo ibibazo imwe n'imwe n'abakomeye nabo ndabashuhuje cyane kandi dukomeze n'abafite ibibazo nabo nyine tugomba gushaka uburyo tubikemura hari uburyo bwo kuvuga ngo umuntu afite ababyeyi barahari mu rugo ariko ntababona hari umuntu ushaka kuvuga ati giye ko mfite ababyeyi banjye ariko bahari ariko nkaba mfite ibibazo so icyo kintu cyo wakivuga ni iki kuba ufite ababyeyi bahari bagataha ariko nta relationship afitanye n'abana icyo kintu cyo wakivuga hiki kuko ndagira ngo noneho dutange background yo hasi yose tuzamuke tuze noneho kugera no kubikomere ikintu nakivugaho nuko hari abantu benshi nakiriye muri therapy bafite icyo kibazo baza bakakubwira bati ngewe ntabwo nzi what is wrong with me kuko mfite ababyeyi bose ariko mba numva ntameze neza then mu kujya kureba akavuga ati ariko uzi ko ari byo
ntago nzi wacu bambira ngo ndagukunda. Ababyeyi benshi b'abanyarwanda usanga batekereza bati nindamuka mubwenda gukunda kenshi ndabyibuka bafajya ngo nakurya cha urakagabo azabikufa babumva hari bibari nk'ikibazo kubwira umwana wawe ngo ndagukunda wenda bizamugira ikigo ryise hari nk'umuntu wigeze kuvuga ngo none se nindamuka ntetesheje umwana wanjye cyane ntago bizamugira ikigoryi. Yego ayo makenga nayo abamo ariko mu byukuri ntago nta urukundo rwishye urukundo rwinshi ntago ruzigera rwica umwana habe namba uko uzamubwira ngo uramukunda inshuro nyinshi nta kintu bizamugira. Ahubwo hari ikindi gice cyo kurera bita gutanga gutanga umurongo ngenderwaho reka wenda inshingano reka ariko mbyita wenda ariho icyo cyakindi twita ngo igitsuri. Ntabwo uyu mwana azakosa ngo ureke kumubwira ngo aha hantu wakosheje ariko ntabwo bizakuraho ko uzamubwira ndagukunda. Nukuri nta muntu uhaga ndagukunda nta muntu uhaga wakoze neza iyo yakoze neza. Ikindi kintu ababyeyi wenda donc bagira ni kuvuga amakosa yakozwe ariko ntibavuge ibyiza umwana yakoze. Ugasanga umubyeyi aza ari kukubwira ariko sha kubera iki uba wakoze amakosa nk'aya kubera iki utajya nibura utahuza abo wa mbere donc ariko ntakubwire ngo nibura wari wabaye wa gatandatu wakoze kuba wabaye wa kane. Ntekereza ko sinibuka neza ikibazo warumbajije. Nari mvuze nyine ku bijyanye n'icyo kintu cyo kuvuga ngo ababyeyi bahari ariko batari mu buzima bw'abantu. Bibagiraho ingaruka cyane. Nari ndi kukomoza ku kuntu njya nakira n'abantu byagizeho ingaruka mu by'ukuri umubyeyi ahari ariko adahari. Ahari ariko umwana atibuka ibihe byiza bigeze bagirana mu buzima. Ibyo yibuka ari ibibi. Ndibuka papa wenda ntera umujugujugu hari umuntu yajyaga avuga ati tata yarapfuye ariko n'uyu munsi sinjya nkumbura ko yapfuye. Sinjya nkumbura ibihe byiza twigeze tugirana. Cyangwa se ugasanga hari n'abana baba bafite ababyeyi babikiza kubera ibintu kaba yaca nk'ano ikintu cyose azi kumwana wenda yabonye ahandi akaza kimuha kugira ngo atagira umwanya wo kugira ngo babe bakwegerana baganire. Amaniversaire, amatelefone, twa tuntu twose nyine umuntu ashukisha umwana. None ndagira ngo twinjire wa muntu amaze kugera avuye muri ya myaka avuze arenze 17 noneho ageze muri cya kintu cyo kuvuga ngo jyewe ngiye gutangira kwifatira ibyemezo. Urumva already foundation cyagihe handi itangiriro ryagendetse nabi. Ndagira ngo tuganirize kuri trauma n'ibikomere bishobora kugira kuri wa muntu mu mashuri mu kazi no mu rukundo. Yego uyu muntu rero uvuze ikintu cyo gutangira kwifatira ibyemezo. Mu by'ukuri umwana atangira kwifatira ibyemezo akiri muto. Kubitozwa ntago ari muri cya gihe akuze yageze imyaka 17 noneho umwana wanjye ndakurekuye genda ujye kwifatira ibyemezo. Oya, gahoro gahoro ugenda umutoza kwifatira ibyemezo. Hari icyo yakoze wenda yagikoze nabi ukamubaza se kubera icyo wagikoze nabi. Urabona ubutaha wazagikora gute. Muri make akagenda yigiramo sense ya responsabilité n'igihe atari kumwe nawe ari muri secondaire n'urugero warumwohereje muri interna akagerayo agatangira kumva ko cya kintu ndagikorane ko ntari kumwe na papa ntari kumwe na mama ariko ndafata ikihe cyemezo. Ariko bitangirira hasi rero waruvuze uti kuri ibi bikomere igihe umwana yabigize akiri mutoya bigira izihe ngaruka yaba mu kazi akora yaba muri mashuri cyangwa se mu rukundo. Wenda reka mpere mu mashuri. Uyu mwana wagize ibikomere akiri mutoya hari igihe agera ku ishuri bikanga bikamunanira atari uko umwana abuze ubwenge ariko bikanga pe bikanga burundu. Hari umwana duherutse kuganira ari kumbwira ati ibikomere nagize uyu munsi biri gutuma ntsindwa.
ndi gutsindwa mu ishuri kubera yuko cyo gihe papa we na mama we ntago bari kumvikana ariko byahereye kera guhera kera yabonye papa we na mama we batumvikana kwa ko yari imfura gaharanira yuko yagira icyo akora kugira ngo bisubire ku murongo ariko agasanga nta kintu ashobora kubikora cyane ko buriya ntago ziriya zibari responsibility z'umwana nta n'icyuri ya mwana yabikoraho noneho nyuma ubwo ayo mashuri ashobora kuyatsindwa ashobora kugira ikibazo cy'uko agerayo kubera ko bya bintu biremereye agatangira kugira imyitwarire itari myiza akaba yasama inda zitateganyijwe akaba yajya muri ibyo biyobyabwenge wamugana bikagenda bimwicira ubuzima gake gake ntabwo ari mu mashuri gusa no mu kazi hari gihe bimusangamo ugasanga wa muntu bitewe n'ubuzima yanyuzemo akiri mutoya ageze mu kazi bosi yagira nk'ikintu amubwira kubera ko aremerewe akaba aramututse bigatuma bamwirukana cyangwa se akazi yagakura akabura concentration bitewe n'ibintu bimuremereye ni ibintu byinshi uzasanga nk'abantu navuga ngo bagenda bakorera nk'ahantu ugasanga nk'umuntu uramureba ukabona ntago hari ikintu kitari kugenda neza ariko ukibaza uti ese uyu muntu ntibishoboka ko yaba afite wenda nk'ikibazo kuri ubu ngubu abantu basigaye babitekereza ariko kera bavugaga bati niko yabaye buriya niko ateye ariko kuri ubu abantu basigaye batekereza bakavuga bati birashoboka ko ari ibyo yikoreye birashoboka ko ari ibibazo afite ubu ngubu ntabwo abantu donc sinavuga ngo ubu rero muri iki cyiciro cya kabiri tugiye kuganira n'ubundi ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ariko mu cyiciro cy'urukundo Christelle ufite ibibazo n'ibindi bibazo ariko nakumvise neza ko nawe ufite ibisubizo nashaka kubaza ikintu cya mbere ese ubundi iyo uvuga ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se abafite indwara zo mu mutwe cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe abantu benshi bazi ko ari bariya biruka mu muhanda cyangwa se ari abo byamaze kurenga ubundi ubuzima bwo mu mutwe tugera no mu rukundo bibaho ko umuntu ashobora kugira ikibazo mu mutwe bitewe n'urukundo cyane en fait urukundo rushobora kuba rwagutera ibibazo byo mu mutwe bitewe n'uko bitagenze neza rero warubajije ikibazo cyiza uti ubuzima bwo mu mutwe ni indwara zo mu mutwe reka mpere ku buzima bwo mu mutwe ubuzima bwo mu mutwe navuga ngo ni hakubiyemo ibintu nka bine mu by'ukuri ni igihe amarangamutima yawe imitekerereze yawe imyitwarire yawe ndetse n'imibanire yawe n'abandi bimeze neza bikaba byagufasha kuba productive harya n'iki kugira ibyo ukora gutanga umusaruro muri sosiyete urimo mu muryango mugari urimo kubera yuko umeze neza kuri ibyo bice bine nari mvuze rero ibyo byose abantu twese turabigira ubuzima bwo mu mutwe n'ubwa buri wese ariko kimwe n'ubuzima busanzwe cyangwa buri fiziko ushobora kurwara malariya ushobora kurwara mugiga donc hari indwara navuga ngo twese tuba dushobora kurwara ni kimwe nuko n'ubuzima bwo mu mutwe buri wese ashobora kuburwara kuburwara rero mvuga ni igihe ibyo bintu bine byangiritse ni igihe ayo marangamutima yawe atameze neza iyo mitekerereze yawe itameze neza imyitwarire yawe itameze neza cyangwa se imibanire yawe n'abandi itameze neza impamvu mubajije icyo kibazo ni uko iyo urebye cyane cyane mu rubyiruko wenda bitangiye no gufata n'abashakanye iyo binjiye mu rukundo icyo bita urukundo kuri bo wenda batanagenzuye bya bindi bijyana n'ubuzima usanga akenshi na kenshi iyo bageze hari icyiciro bageraho abenshi hari icyiciro bageraho aho kugira ngo bakemure ikibazo bahuye nacyo bagashaka undi muntu ni ukuvuga ngo yakunda guhenda umukobwa runaka cyangwa umuhungu runaka wenda bigeze ahantu avuga ko yamuhemukiye aho kugira ngo wenda yicare baganire icyo kibazo agashaka undi muntu ese kuriya gushaka undi muntu cyangwa se kugira abakunzi benshi mu gihe utaragera mu rugo byo ntabwo bishobora kwangiza mu mutwe
Yego urukundo rushobora kuba rwateza ikibazo cyo mu mutwe nkuko nari ndi kubivuga kubera yuko kugushaka undi muntu ntago nzi ko muri we bikemura cya kibazo cyuko wenda yakomeretse amarangamutima kuko ashobora kugenda yego akivura ayo marangamutima ari kuri wa wundi ariko ntago nzi neza nimba ari cyo kintu kivura ayo marangamutima ye yakomeretse ashobora kugenda yibwira yuko yakize ariko ahubwo wenda yoroshe ariko muri we ejo bundi yakongera guhindura bikagira igihe akumva abantu bose ni babandi nta muntu akizera bitewe nuko wa mbere ntibigeze bakemura ikibazo wa kabiri ntibakemuye ikibazo mbese ari ahantu ageze ho kuvuga ngo ese ubundi nakwizera ninde dushobora kuba twajyana mu rugo dushobora kuba twumva ya marangamutima ye yatangiye kugera ahantu n'icyizere cy'abantu gitangiye gutakara ntekereza yuko mu by'ukuri nk'uko arubivuze bishobora kuba byateza ikibazo mu buzima bwe rusange ariko no mu buzima bwo mu mutwe nk'uko aruri kubivuga none ko uri inzobere cyangwa se uri mu mutwe urabizi kundusha cyangwa se hari ubumenyi ufiteho kundusha cyangwa ikindi wabwira abanyarwanda hari ukuntu iyo umuntu ari tubw'umujene yuko ndajya n'umuntu cyangwa se ikintu cyose turimo muri aha ngaha turi serivisi gusevinga ama image turi hano ku buryo niwibuka ngo D4D uzahita wibuka aho mwari mwicaranye nibuka Grant uzibuka agapira yari yambaye ni ukuvuga ngo byose bijya kuri serivo n'ama audio ku buryo uzahita wibuka ibyo yavuze niyo mpamvu umuntu akubaza ngo ufite imyaka 9 wakoraga icyo ukabyibuka so biriya bintu byo kubona urukundo ujagarara ufata uyu ufata aha kandi noneho ubu bisigaye binoroshye abantu uyu munsi basigaye bakundana icyumweru kimwe akaba yakoze byose baryamanye barwanye bacanye inyuma bashwanye noneho ayo mavideo yose ushyira muri serivo agira uruhare ki iyo yimukanye ukajya mu cyiciro cyitwa abashakanye agira uruhare ruhe niba nabivuga nabisobanura neza mu buhe buryo ariko ikintu wenda navuga kuri iki cyiciro cy'umuntu uhinduranya ariko akazagera igihe cyo gushaka mu by'ukuri biragora cyane ko ushobora kuba wajya gushaka aho wagiye gushaka ngo uhagume honyine kandi warumenyereye kubagarira hose utazi aho bizamera yego urumva hari habitude cyangwa se uburyo yari yarubatse ubuzima bwe bwo kuvuga ngo iyo ibi byanze njya aha cyangwa se nshobora kuba mfite bane icyarimwe rero kuvuga ngo agiye kwiyemeza gufata umwe bagakundana bakazarambana bakazagumana igihe kinini atarabimenyereye ni disipline imusaba imbaraga rero yari umuntu utagira disipline biragoye yuko yakubaka icyo kintu kuko ni ikintu ataramenyereye buriya kugira ngo wubake ikintu utarumenyereye hazamo intambara nyinshi rimwe na rimwe nk'uko nabivugaga bya bishashi byashira ugatangira kwibaza uti ubundi ibi bintu wenda nakoze ntago nibeshye donc biragoye yuko wahita wubaka icyo kintu utarukimenyereye rero niyo mpamvu inshuro nyinshi usanga wa muntu warumenyereye kurya indyo nyinshi zitandukanye kugira ngo afate rumwe avuge ngo ni rwo rwonyine ngiye kurya biramugora sivuze ko bitashoboka ariko it's really hard Grant ndabona afite ikibazo mu bibazo byanjye hari abantu benshi usanga hari ahantu nigeze gusoma bavuga ko urukundo narwo ari drug cyane ku bantu batigeze baruhabwa hari abantu benshi nk'uko Didier nawe akunda kubivuga cyane mu rukundo hari abantu benshi iyo twirukira urukundo cyane rwa runi nyine bya bibatsi ugasanga nibyo tuba turimo bituma nyine iyo mvuye muri rumwe njya mu rundi nkava muri rumwe nkajya mu rundi kuri icyo kintu ku bantu batigeze bahabwa ya foundation twavugaga
bakisanga mu rukundo adashobora kugushoma habe na rimwe no kuvuga ngo niba ari mu rukundo uyu munsi bikanga nyuma y'icyumwe arajya mu rundi nyuma y'ukwezi kumwe byarangira akongera akajya mu rundi uwo muntu wamubwira iki ikintu namubwira nuko mu byukuri bira bishashi birashukana iyo rero yumva afite inyota yo gukundwa cyane n'undi muntu ntaguriya muntu ashoboye kumukunda nkuko abikeneye iteka zahora ahemukirwa cyangwa se abona ko ba bantu bamuhemukira kuko batamuha ibyo expectinga muri bo ni ingenzi rero ko yisubiramo akabanza akareba akikoraho cyangwa se agakora urugendo rwo gukira ibyo bintu atigeze abasha kubona hariya akiri mutoya akabanza agakora kuri we kugira ngo yumve ko afite yuzuye wenda buze ukuntu mbivuga ariko yumve ko akize icyo kintu cyo kumva icyo kintu kiri vide kiri muri we nyuma yaho abone gutangira urugendo rwo gukundana kuko biravuna gushaka urukundo mu bandi bantu badateze kuzabasha kugukunda biravuna iteka uzahora ujya kuri wa muntu usange nawe ntarwo afite n'uwundi ugiyeho bibuko ndetse no kuba utabasha gushoma ngo wicarane nawe ubwawe nacyo ni ikindi kintu umuntu wenda uri kutwumva nimba nawe bimubaho akwiriye gutekereza akavuga atari ko se koko kubera iki wenda nta kwicara ngo ntekereze impamvu iki kintu koko ntashobora kugikora Kriste rero njye kubaza ibibazo by'urukundo ndabisasira nkakubaza ariko nkakubaza bifite aho bishaka kuganisha kubera abajene benshi banaganiye nabo muri iki gihe abakobwa bavuga ko nta rukundo rukibaho hanyuma abahungu nabo bakavuga ko batajya mu rukundo nk'amafaranga ku bahungu byo wabyita ko nibyo kubera ko iyo ntacyo bafite usanga nyine bibagoye kuko uwo bari kumwe hari igihe ashaka umusponsa sibyo ariko nanone ugasanga uburyo bavuga ko nta mafaranga bafite hari ayo bafite ariko bakoresha nabi wenda bakagira ngo hari umubare runaka w'amafaranga umuntu agomba kuba afite kugira ngo abe afite n'urukundo ikibazo cyanjye nshaka kukubaza ibi bintu tubona uyu munsi urabona hari abakobwa bari kwiyitaho cyane ku buryo ubazaniye masike bambara agahinduka icyuki ubwo batangiye kujya bagura ibibuno batangiye kujya mbese bihindura ku buryo yimakiye ku buryo utamenya uwo ari we umubonye mu gitondo abahungu nabo bari muri kompetishoni yo gushaka amafaranga yo gusa neza ngo bicare ahantu abakobwa bavuga ati uriya muhungu arahumura n'ibiturimo ibi bintu byo kuba umukobwa ashyiraho standard yo kuba amafaranga nabonye arikoza za dubayi ikoze gana ikoze hehe kugira ngo mbese nawe yisanishe na ba bandi bayafite atazi aho bayakuye ibi bintu ntabwo ari byo biri kubyara ibikomere bituma urubyiruko rutakibona urukundo ruzima n'abakobwa batakibona urukundo ruzima ntekereza ko mu rubyiruko uyu munsi hari pressure nyinshi wenda kera itari ihari mu by'ukuri abana batoya bari gukundana uyu munsi barugarijwe ariko ntago navuga ngo wenda ni nacyo kintu cyonyine kibiri inyuma n'ukuntu umuntu yibona n'ukuntu umuntu yisobanukirwa nacyo ni ikindi kuko umwana wisobanukiwe wiyizi wumva umerewe neza muri we hari ukuntu ashobora kutajya gushaka umusore kubera yuko afite amafaranga runaka cyangwa se umusore kuko yisobanukiwe azi uburyo cyari kubaka ubuzima bwe ntiyumva ahangayikishijwe n'uko umukobwa atazamukunda kuko nta mafaranga byanze bikunze umuntu ije kugukunda nyakugukunda ukeneye ko mufatikanya ubuzima ntekereza ko ikintu cya mbere areba ntabwo ari uko ufite amafaranga ntabwo nzi wenda ubu ngubu byarakomeye byarakaze kera twebwe na Grant wari ufite baro yawe umeze neza ufite keci yogeje ujya
kina basket bakaba ati karaga tipe karasobanutse ariko nabwo bagucisha bijisho rero ubereye barareba bakaba ati yunguru yanjyana he yanyafodinga ese ndahunuvuga ngo byaraye side imwe araragoma kuba afite amafaranga twe tugomba kuba dufite ubwiza sibyo kandi ubwiza n'ubundi bukenewe amafaranga so gasanga rero barashaka ya amafaranga harimo banatari ngombwa kugira ngo bagire bya bindi wa muhungu nyine nawe azabarebaho so ibyo ntekereza ko nibyo bituma kuko mbikubajije kubera ko mfite abantu banyandikira ba jeune cyangwa se bamagara ugasanga arambwira ati yewe ni umuntu wa gatanu dukundanye ariko ngiye ndi kubona nawe nta kigenda kandi wa mbere nabonaga ari umeze neza kuruta uyu nguyu so urumva ko bagenda bashyiraho ibintu bareberaho ariko byose biba byarapfiriye handi Grenfell yavugaga ku buzima nyine kuzamuka bakabyita urukundo ariko muri iki gihe noneho hakaba hari n'ibindi biriho by'uko urukundo rurabeshyerwa rurahari ariko rurabeshyerwa kuko icyo bashaka si urukundo rero icyo mbona nibyo biri gutera ibikomere byo kuba abantu bajya mu bubari bagasinda icyo nashaka kubaza kindi mu rukundo birashoboka ko igikomere cya deception cyangwa se kugutera indobo kubita indobo kumvura zahaye natwe twaraziriye birashoboka ko icyo gikomere gikira mu gihe runaka wenda mbere y'uko nsubiza icyo nari nibutse ko ibi bintu byo kuvuga wenda gushaka umuntu ufite amafaranga gushaka umuntu umeze neza wenda usa neza ntabwo ari ibintu bije ubu ngubu hari abo batwariraga muri za hoteli Kiyovu byari mu gihe cya kera ariko ikintu cyo nzi neza nahagararaho nuko wa mwana w'umukobwa ufite indangagaciro Steve azabona wa musore kandi rwose amukundi arigire ko wenda atadakubita kwa kundi ngongo yake no matara ari hano amwakeho ryake ariko rwose wa mwana w'umukobwa ufite za ndangagaciro ntazabura umusore umukunda kandi wenda nawe afite indangagaciro bahuje wa musore ufite vision ariko utari wabona ya mafaranga yo kiri kuyashakisha ntabwo azabura umwana w'umukobwa umukunda kandi bubakane bagira urugo rwiza Steve ndahamya neza ko ibyo bintu bigihari ariko nanone ntabwo twakwirengagiza ko icyo gice gihari ariko navuga nabwira abana b'abasore abana b'abakobwa ko ikintu cya mbere kibanze no kubanza gusobanukirwa ngewe ndi muntu kindashaka iki mbere yo kujya muri icyo kigare cyahururuhururu byacitse ahubwo wowe reba aho ushaka kujya wa muntu wifuza kujyana nawe ugerageze gutekereza yaba meza te yaba then wicare wihe umurongo ushobora gufata akanya ariko finally wa muntu ukamugeraho ntabwo nzi uburyo nabivuga ariko icyo navuga nuko wowe uri kumva uyu munsi ushobora kuba warahuye n'ikibazo cyo guterwa indobo kubera kudafite amafaranga ntucike intege utari mwiza ntucike intege yego wari uvuze ku kintu cya wa muntu watewe indobo ese bishobora gukira birakira rwose kandi ntago bifata igihe kinini ariko nshobora kuvuga ngo ikintu kibigufashamo nuko nibura uhugira ku bindi bitari ugutekereza kuri bya bihe byiza mwagiranye uhugira ku buzima bwawe uhugira kukubaka ubuzima bwawe uhugira kuri ejo hazaza hawe yego biragoye iyo ugifite icyo gikomere ariko it's really birakenewe buriya se bari abantu wenda bagira ku guterwa indobo cyangwa se ama deception ya hato na hato ubwo nanjye ndimo cyangwa se n'abandi abari bose barimo biriya byo ntabwo muri sansi y'urukundo ntabwo bihita bihinduka ikibazo cyo mu mutwe oya ntabwo byagahindutse ikibazo cyo mu mutwe yego bihungabanya amarangamutima yawe igihe runaka bitewe n'ukuntu uhangana n'ibintu bishobora kuba bikubaho ariko uko wiyitayeho cyangwa uko uhanganye nabyo bishobora kuba byakemuka ariko hari uwo ushobora kubinyuramo bitewe n'uko atabashije guhangana nabyo neza cyangwa se byakubitanye n'ibindi bibazo yari asanzwe yifitiye
bikabyara ikintu kinini kurwara indege akaba yarwara ikibazo akaba yagira ikibazo kurwara indege yego no kuvuga kubera ko ntekereza ko iyo uri mu rukundo wenda ugahura na deception ariko igisubizo ukagishakira hatariho par exemple mu kabari mukwirekuruka usambara n'abari bose ngo kubera ko ngo umuntu yaguhemukiye ntekereza ko ikiba cyangiritse cyane ni muri wowe mu mutwe mu mitekerereze noneho n'ibintu byose ukabibona nyine muri iyo sense niyo mpamvu mvuze ngo ntabwo byo byaba ari ikibazo cyo mu mutwe ntabwo mvuze ko ari abasazi ariko mvuze ko ari ikibazo cyo mu mutwe kugira ngo impamvu nikubajije no kugira ngo urubyiruko twumva cyangwa se n'abantu bari mu rugo ntabwo ari urubyiruko gusa no mu couples birahari byinshi cyane umuntu aho ahura n'ikibazo aho kugira ngo yicara gihumwanya gikemure arebaho cyaturutse niba nta n'uwe hararufitemo agashaka undi muntu ubumufasha yamara gushaka undi mufasha nacyo kikaba ikibazo kuko yari mu rugo aramutekereza noneho bigatera na wa wundi ikibazo noneho ugasigara wowe umeze nk'umusazi uvuga ngo ni ibintu byinshi biri ahangaha n'ahangaha amarangamutima agatuma niho usanga umuntu akubita umwana nabi niho usanga umuntu umwana we amukubita mbere yuko amubwira icyo amukubitiye niho usanga na kwa gushakisha na ka kazi tuvuga atagakora neza ibyo biba byahindutse ntekereza ko biba byahindutse nabyo ikintu cyata mu mutwe wawe mu bwonko bwawe so mbere yuko dukomeza reka dubanze dufungure umurongo hanyuma n'abandi baze kugira uruhare muri tubyumve kimwe hanyuma na Grant arakomeza tukubaza ariko tunaganira hanyuma n'abari badukurikiye nabo bashobora kubaza ikibazo umurongo wacu ni 0788 234 93 0788 834 93 93 wamagara nimba ufite ikibazo igitekerezo cyangwa inyunganizi cyangwa se ushaka no gusuhuza Christelle cyangwa se ushaka no kubwira Grant ijambo ryiza ryo kwagarutse turabakira ku murongo rwose uriho muduhamagara ariko turakomeza turaganira Grant hari ikibazo ugifite se cyangwa byose byashize ibibazo ni byinshi Christelle ahubwo you know hano ni karibu cyane igihe uzajya ubonera umwanya rwose ariko kuri giye wenda ikintu nabaza ni ibintu bijyanye nyine no mu rukundo cyane urukundo nibikomere nkuko nabisobanuye cyane bivuze usanga twaba dufite umuntu kuri telefone isiwe femaro hello wi mirwe neza eh abakobwa mwabonetse none turi kuganira ibintu by'urukundo byacitse Nemeza mute. Turakomeye nitwa duherereye. Ni nsanzwe ni umwamikazi kiki kwizera ndi nyaruguru. Umwami katwaje kuguhoye. Mami Toma twaherukaga. Tubwire. Hanyuma mbere na mbere ikintu wenda ndebuhereho. Nta kintu kijyanye n'umuryango. Ariko umuntu yatabye yateze ati umuntu yakagombye kuba ko yari kumwe na papa na mama ubwo mutabwe ati none se ko agiye kurwanira ku kiganiro nyine cy'umuryango kandi nkaba narakuze nibana na basaza banjye ubwo kibaza kuba icyangera nawe urimo rwose ko nawe ikintu nakoze aho urushinge ati uko niyongeze iminota itanu nawe nuko biri buze kugenda nyine bakomeje kuvuga papa na mama bikaza kuba kwitaho gatoya yagize ngo tubyarange numva iki kiganiro neza natwe tubatuaenda aze kwisobanuriraho ese nihari mu buryo twebwe ubwacu n'urubyiruko turi kwifata nk'uko tutari wenda akantu ngira ngo aze cyangwa n'abana b'abakobwa cyane cyane ariko umusanga nanjye kwizera mvuka i Nyaruguru ariko arashaka kuba umwana uvuka i Kigali kandi ntabwo duhwanyije ubushobozi cyangwa n'aho tuvuka ntabwo bimeze kimwe kuko iwacu ntabwo nzabaho najya kuzana icyarire muri Nyungwe kandi sinzaba umukobwa nabasha kujya gufata isuka ngo nimbe cyangwa nikorere iyo fumbire ariko bitewe n'uko nshaka kuzabona umuhungu mwiza dukundana kandi ufite akazi keza nashaka kuzajya kuba nk'umwana w'i Kigali wavutse abona amatara yaka ariko twebwe urubyiruko ntabwo turi kwitwara nabi nyine mu rukundo tukigira ibyo tutajya pana kuba aho turi bo reka Christelle abona n'urubyiruko rwaza kutugiraho inama ko
Iyo tuvuze ku kintu cy'ababyeyi umva yavuze bati twebwe twakuze twibana ariko navuze nireka mbahe iminota 5 niba bakivugaho ndabamba kwibye nze kugaruka babirangije je jo mvuga ko ari nibikomere afite byo kutabana n'ababyeyi yego urumva navuga ngo nk'umwana wakuze yibana ni ikintu cyumvikana iyo batangiye kuvuga ku babyeyi hari imbarutso biba ku maranga mutima ye byanze bikunze nuko abayumva le fait yuko yakuze yibana nacyo ari ikindi kintu kiremereye rero kutangira kuvuga ku bintu by'ababyeyi abayumva ari ibintu bimugoye navuga ngo mu byukuri umwamikazi ndagukomeje n'abandi bose bari kutwumva wenda bashobora kuba bibabera imbarutso kuganira ku babyeyi ariko mu byukuri nta nubwo twavugaga ku babyeyi batubyaye gusa abo tuteganya kuba kuko byanze bikunze ushobora kutaba umubyeyi w'umwana wenda utazadashaka kubyara ariko wenda ukazagira uburera nk'uko wenda yabikoze cyangwa se abavandimwe be babikoze yego ngarutse ku bibazo bye yarabajije hari ikintu avuze cyaba jeune bashaka kuba batari bo ntekereza ko ari nacyo wenda twari turiho mu kanya cyo kuvuga ko umuntu bitewe nuko abona abandi bameze akagerageza guharanira kujya muri icyo cyiciro kugira ngo arebe ko yakundwa ariko mu by'ukuri ikintu navuga nuko ni ingenzi cyane kumenya umuntu ari we kwisobanukirwa wenda nubwo bigira konotasiyo itari nziza muri kumenya umuntu ari we ndetse no guharanira kugumana izo ndangagaciro kuko uwo uri we uko byagenda uko ariko kose Hello wiko watangiriye ku kibazo utarana twitaba uko mukobwa wari kose ntiyabura umugabo cyangwa umusore witwa nde uherereye he witwa singiranwaho matirida ndi Rwamagana Rwamagana urubatse cyangwa uri umujene ariko ndikumva mu ijwi ushobora kuba wubatse ndubatse mfite abana batatu kabisa none utubwire rero igitekerezo cyangwa se ikibazo wari ufite nyine hatagize ibyivangamo nta muntu uguru w'Imana yamugeneye yego ushingiye ku mikorere niyo yaba ari umukene uravuga uti Imana izadufasha dushaka ubukire nawe uvukana ibintu nta n'ubijyana sawa murakoze cyane muti mwiza yego umugoroba mwiza Matilde arakoze yavuze nanjye ndakemera yego ikintu wenda narindi kugarukaho ni icyo ngicyo cyo kuvuga ngo umuntu agerageze kuba uwatariwe kugira ngo sosiyete imukunde ariko mu by'ukuri iyo haje muko kwisobanukirwa umuntu akagerageza kumenya indangagaciro ze ndetse akanaharanira kuba muri za ndangagaciro ze byanze bikunze abe baramukunda abe baramukunda kandi muri abo be bamukunda ntekereza ko ari naho ashobora gukura mu muntu we nka bya bindi abanyarwanda biharaje akubwira ngo ahantu utuye ntiyahagera ngo ntihabe kandi wowe uhatuye ya great hari ikindi tekereza ikindi yarabajije cyari cya gatatu I think wenda twabanza ugafata telefone ndabona uyu nguyu ataradufatisha neza twakomeza nakubaza ikindi kibazo cyangwa se ufite nawe icyo ushaka kubaza nka Grant cyangwa oya natwe baratubaza
bambaza inyuma ndaza kubaza sinarinzi ko baba ya Christelle hari hari uko kuzamuka mu buzima duhora tuvuga ko abantu bafite bagomba kugira aho bazamukira sorry tubanze twitabuye umuntu isubire firmano alo mwiriwe mwiriwe neza mwitwa bande muherereye he yale ni Maurice Rulindo Maurice Rulindo ikiganiro cyakurikiye nagikurikiye tubwire rero ufite ikibazo cyangwa cyangwa igitekerezo igihe ikibazo mfite ni ukuntu abana bato b'abakobwa basigaye bakunda abasaza icyo kibazo icyo kibazo umwandikazi yari yakivuze urakoze cyane kunyibutsa rwose basigaye badutera indabo kabisa ufite imyaka ingahe ufite imyaka ingahe 25 25 umaze kurya indabo zingahe Eh, niyo shan. Yego. Kumva na ufite isuku. Urakoze muganda. Komera. Kumva ufite ukuntu hari ikintu uri kubura. Yarakoze. Yaradukati. Eh, wari gukurikira abasaza. Ngo abasaza ngo bakoze ikofi. Eh, none mwebwe mu ikofi se warayikoze urababura. Cha umva na ni danje kuyibona none uti ndiye bazana dukunda. Eh, zaretse. Birashoboka ko babakunda ikibazo nuko mwebwe aho ikofi murayishaka mukayivangavanga n'ibindi bintu mubanze mushaka iyo kofi muhagarare neza noneho abakobwa bazizana ubwo se tuzayiga gute tuyabona tukabakunda ubu bakadutera iyo murababona ahubwo mukabifuza mugabanye irari tubajije ikibazo cyiza sawa sawa reka tuze tugusubize rwose Okay mure no mukobwa n'indisha z'isobanura neza. Ari kukunza mushimire. Numudamu rwose. Numudamu. Numudamu. Eh n'indisha ari mugwele rwose n'indwe yashatse. Eh numudamu mujene nkuko natwe turi aba papa wa jene. Atubwire abashyitsi bacu no kuri bashyire n'imiyaga. Urakoze cyane rwose. Reka tuyihuhemo. Sawa sawa araza kubwire. Iki kibazo na biryohe. Yego yego. Iki kibazo mushiki wacu yari yakivuze mwamikazi cyabana y'imyaka 20 bakobwa y'imyaka 25 barimo gushaka abapapa y'imyaka 50 iki kintu mu bijyanye n'imitekerereze y'ubwonko wakivugaho iki ikintu nakivugaho nuko abantu wenda bagira ibintu bahitamo bitewe n'ibyo ba prefera nkuko bari bari kubivuga bati baba bashaka ikofi ariko usanga imitekerereze y'umuntu w'imyaka 50 n'uw'imyaka 25 biba bitandukanye uyu mwana w'imyaka 25 aba agifite amashagaga bari wa mwana ugishaka ku gusohoka ari wa mwana donc hari ahantu abari mu buzima mu mitekerereze rero wa muntu wa 50 abageze ahantu we yumva wenda ubuzima yabwubatse kwa bari muri rarante mama nkudazamuka urumva rero uyu mu mwana w'umukobwa umuhitamo mu byukuri abakurikiye kofi ariko na hari ibindi bintu byo gusangira ubuzima bwiza cyangwa se buryoshye na mugenzi we banganye imyaka abasimbutse kuko azamubwira ati dusohoke ati hoya amubwira ati urumva nkeneye kujya gusiga inzara atari kurarenzwe donc mu yandi magambo hari ibintu abasimbutse akageza muri laranti kandi wenda yarakigeze muri ya myaka agifite ubuzima nyine bushyushye kuri icyo kintu hari ahantu nigeze kubona yuko nanone umwe ashobora gushaka umuntu ukuze bitewe nuko wenda ashobora kuvuga ati jyewe uyu muntu ndamubonamo nka papa cyangwa ndamubonamo nka mama iki kintu wakivugaho iki yego nacyo kirashoboka ariko unfortunately ku muntu ubikora gutyo ntabwo umugabo wazigera aba mama ntazigera aba umubyeyi kuko inshuro nyinshi hari igihe abantu babikora kubera ibikomere bahuye nabyo akavuga ati nibura nzajya uyu muntu azankuna nka papa kubera ko bari abantu bakuze mu myaka 50 baba bafite care ziri poze zitavuduka zitafite imivuduko ziba ziri ahantu aguha care rwose kubera ko nyine bakubona nk'umwana we so wa muntu nawe ndashobora kuba yabimubonamo nka papa kubera ko atigize wenda bibona kera kuri papa we avuga ati ngiye nibone umuntu makeyo cyangwa se wa musore nawe akavuga ati jyewe niboneye umuntu umeze nka mama wanjye kubera ko wa mama aba yararereza abana barakuze abazi ibyo ashaka byose icyo kintu sinzi
niba ujuhura nabyo cyane mu bantu ujuhura n'abavuga ati giye bo babanyeshuri ntago natwajya kuvuga amazina mu buryo buri private ariko icyo kintu waje ujuhura nacyo nkuko hano umuntu bivuze hano mu jene wirurindo na wa mushiki wacu wiyonge mu bice bya nyunga nawe yakivuzeho cyangwa se ugasanga abantu abajya gusanga umuntu nko guhunga batambona gutya cyangwa se ni njye wasigaye imyaka yaramfashe akahita yinaga ku muntu nyine papa yari abantu wa 50 bagaragara nk'abajene uretse gato en fait yaba icyo cyo guhunga imyaka kibaho ndetse n'ikintu cyo kwitiranya umuntu giye gushaka n'umuntu nabwita nk'umu donc umuntu uzaguhoza amarira kwa umubyeyi en quelque sorte ariko navuga ngo biba ari ukwibeshya uyu muntu mugiye gukorana akazi kurushako uyu muntu ntago azigera aba umubyeyi nuramukugiye we expecting ko azakubera umuntu wenda uzaguhoza amarira cyangwa uzasimbura abo wabuze ni malehazma ntago bizagenda gutyo uzagenda ushake ukora akazi gasabwa mu rushako ndetse urere n'ibindi byose ya imyato yatugendanye tugiye gusoza ariko mbere yuko tujya kuri agace ka nyuma aho tuvuga did you know cyangwa se biwari ubizi niko gace tujyaho ka nyuma tukakubwira icyo tukubwira hanyuma ukagira abantu inama tunasoza ariko mbere yuko tugera muri icyo cyiciro nashaka kubaza Christelle hano y'umuntu ahageze tukabona turacyafite ikintu kinini yabwira abanyarwanda asiga twemereye ko tuzagira part 2 ubwo kandi byemeye ni mu ruhame abanyarwanda bose bayumvise ko Christelle turamugira n'ubutaha turamufite ariko muri didi uno y'uyu munsi mbere yuko tujya ku cyiciro cyo kugira abantu inama hari ikibazo twibaza cyangwa se igitekerezo dufite tuvuga ngo kugira ngo umuntu akire neza icyo yararwaye bimusaba kureka ibyatumye arwara byose kugira ngo umuntu akire neza icyo yararwaye bimusaba kureka ibyatumye arwara byose ushingiye kuri icyo ngicyo wagira inama abanyarwanda badukurikiye ndetse no muri rusange ibyo twavuzeho icyo bashobora gukora ubivuze gutyo mita ntekereza ko ndi na muganga mita nibaza ni bya bintu bituma umuntu arwara rimwe na rimwe hari igihe bibari bya bindi twavuze by'ibikomere agira mu bwana hari igihe bidasaba ko ubireka bitewe nuko ntago wenda wareka n'urugero wenda ashobora kuba ari umubyeyi wagukomerekeje ashobora kuba ari uwo mukunzi wagukomerekeje ashobora kuba ari umugabo mubana murira n'abana ukaba utabasha kumureka ariko bisaba gufata ingamba bisaba gufata ingamba ukamenya ko ubuzima bwawe ari ubwawe ubuzima bwawe ari ubwawe kandi ugomba kubushakira icyiza icyo cyiza icyo ari cyo cyose gishobora kuza wenda kidatuma wa muntu umuvana mu buzima bwawe nimba ari umubyeyi ushobora kutamukuraho ngo hanagura amaraso yabahuje ariko nibura bigatuma wowe uvuga uti uko biri niba ari amagambo mabi yambwiraga nkomeretsa nzajya nyirinda muri ubu buryo mbese ugashyiramo limit cyangwa icyo twita boundaries mu ndimi z'amahanga kugira ngo ugire uko ubungabunga ubuzima bwawe ubungabunga ubuzima bwawe mu buryo buguha kubaho kandi ukabaho neza wishimye muri ubu buzima cyane ko ubuzima n'ubwawe nubwo haba hari ibyo bindi byagukomerekeje cyangwa se byaguteye ubwo burwayi ibyo bintu ntabwo ari ibyo uzavuga ngo byakubujije kubaho uyu munsi ugomba gufata inshingano zo guharanira kubaho kandi ukabaho neza nubwo ibyo byabayeho ariko byari mu mateka uyu munsi n'undi munsi fata ingamba z'uko waharanira ko ibyo bintu ubyigizayo urakoze cyane Christelle kuri part 1 ikibazo cyanjye nanjye nari ngiye kukubaza twihuse abantu benshi tujya kwivuza indwara amara twivuza igifu tukivuza amaso n'ibindi byose ariko ni bake cyane tujya kwivuza cyangwa se kureba abantu nk'amwe b'inzobere babyigiye
mu bijyanye n'imitekerereze na mental health. Ni iki kintu wabwira abanyarwanda cyangwa umuntu wese udukurikiye none hanga? Ikintu nabwira abanyarwanda nuko mu byukuri nkuko twita ku buzima busanzwe no kwita ku buzima bwo mu mutwe ni ingenzi. Buriya ubuzima bwo mu mutwe ni nka moteri. Iyo butameze neza n'ubuzima busanzwe ntabwo bumererwa neza kuko biba bimeze nkaho moteri mbese idakorora bizi ko bigenda. Yego, rero ikintu navuga nuko kuri ubu ngubu kuri Centre de Santé zose bashyizeho abaganga b'imitekerereze. N'ukuri ndimba utameze neza gana uwo muganga gufasha. Uretse kuri Centre de Santé no kuri bitaro by'akarere, ama bitaro byo byikorera hose hasigaye hari abantu nk'abo, ntabwo wenda mu bitaro byikorera ntabwo ari hose, ariko hari ahantu bagiye babashyira wenda mwashaka amakuru. Ariko wenda nari mpereye kuri Centre de Santé cyangwa kuri ku bitaro by'uturere kugira ngo ugende wite kuri bwa buzima bwawe bwo mu mutwe, kuko utabufite nkuko twavuze ntabwo wigeza kwiterambere, ntabwo ubasha kubana n'abandi neza, ntabwo utekereza neza, urutekereza nabi, ntabwo amarangamutima yawe aba ameze neza, kandi ibyo byose utabifite nta buzima ufite pe. Okay, Grant, maze gonda make ya social media zawe. Murakoze cyane kuba dukurikiye twageze ikiganiro cyiza. So ngiye mwambona kuri X ni DJ Grant, no kuri Instagram ni Grant Norbert. Haba kuri Kirisibo mwana tubona aho hari giye Kirisibo gidutaginga. So social media zashize zirahari cyane. Okay, Christelle, reka ngushimire cyane cyane ariko kuri part 1 uhaye n'abanyarwanda. Twizera neza ko ubutaha tuzongera tukagutumira kandi tukakubona. Murakoze cyane, nanjye ndabashimira. Ya ku banyarwanda rero bari badukurikiye ariko cyangwa se n'abatabashe kudukurikira, mwajya kuri social media za Isibo. Kuri Facebook ni Isibo TV, kuri X ni Isibo TV Official, kuri Instagram ni Isibo TV Radio, hanyuma kuri YouTube ni Isibo TV and Radio Official. Aho ngaho mushobora kubona amafoto yacu, ikiganiro twakoze ku munsi w'ejo bazaba bagishyizeho, hanyuma ukagikurikira cyose waba wacikanywe wagikurikira. Hanyuma social media zanjye ni Didimuke Garongo ko hasi D4D kuri Instagram, hanyuma kuri Facebook DDMK, hanyuma kuri Twitter nitwa DDMK. Hanyuma ushaka kutubwira igitekerezo cyangwa ufite ikibazo kugira ngo tugufashe, hari nimero 0735086, iyi nimero yangiye WhatsApp. Ushobora kunyandikira ukambwira ushaka ko tugutumira, ukambwira igitekerezo, hanyuma tukaba twaguhamagara tukagutumira. Rero ikiganiro cyacu cyari kiryoshye, cyari kimeze neza, ariko akaryoshye nigahora mwita turizera neza ko icy'ubutaha kizaba kiryoshye kurushaho. Ikiganiro cyacu ni buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu, ndetse no kuwa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine. Mujye mudukurikira ikiganiro ni Rava Life. Twebwe turagiye nakagaruka, ndizera neza ko mwagize weekend nziza. Reka tubonane ubutaha. Ciao ciao.